9 painful truths of life. Ndashaka wumva ibintu 9 muri isi bibabaza kandi bibabaza birenze. 1. Icyambere, be careful who you trust. ujya witondera abo wizera. Salt and sugar look the same. Kuko umunyu n'isukari byose birasa. 2. Icyakabiri, most people respect money. Abantu muri isi bubaha amafaranga. Not the person. Ntago ubaha wenyine amafaranga. Nuko abantu bagukunda ngo barakwishimira cyane kuko ufite amafaranga. Baba bishimira ya mafaranga yawe. Ntago rero baba bakunze. 3. Icyagatatu, the person you love the most umuntu ukunda cyane muri iyi si can hurt you the most. niwe ukubabaza kurusha abandi muri iyi si. 4. Icyakane, when you're happy you enjoy the music. iyo wishimye uryoherwa no kumva indirimbo n'umuziki. But when you're sad you ariko iyo wabaye ufite agahinda understand the lyrics. nibwo wumva amagambo y'indirimbo neza icyo avuga. 5. Icyagatanu, in life 2 things define you. muri ubu buzima hari ibintu bikwerekana uwo uri we. Your patience when you have nothing. Ukwihangana kwawe ugira iyo wakennye cyangwa ntacyo ufite. And your attitude when you have everything. N'imyitwarire yawe iyo wakize nibyo bintu bigaragaza uri wowe nyawe. 6. Icyagatandatu, comparison is the thief of joy. ati kwigeranya muri iyi si nicyo kintu cya mbere kiba ibyishimo buri muntu. Kwa kundi usanga umuntu yicaye akavuga ati njye na runaka twatangiriye akazi rimwe yageze kuri ibi. Kwigeranya n'abantu nicyo kintu cya mbere kiba ibyishimo buri muntu muri iyi si. Focus on your own journey and bibaye byiza wajya ureba akazi kawe n'inshingano zawe accomplishments. ndetse n'ibyo umaze kugeraho accomplishments. 7. Icyakarindwi rero kibaza muri iyi si, failure slaps you in public. ubukene bugusebya ku karubanda kuko ubukene ntibujya bwishira. Success ariko iyo wakize hugs you in private. ubimenya wicaye iwawe mu rugo nta n'umuntu umenya ibyo ari byo. 8. Icyamunani rero, time doesn't heal anything. igihe ntago kijya gikemura ibibazo. It just teaches us how to live with the pain. ahubwo igihe kitwigisha kubana n'akababaro n'agahinda. 9. Icyacyenda, trust means everything. icyizere gisobanuye buri kimwe. But once it is broken, ariko iyo icyizere cyatakaye, sorry means nothing. kwaka imbabazi ntacyo bimaze. buriya ni nko kuvuga ngo umugore yaguca inyuma cyangwa umugabo ushaka kumwaka imbabazi akakubabarira, ariko icyizere ntibyakugiriraga ntabwo gishobora kuba cyagaruka. Nababwiye aracyari Sankara da Premier wumva.